Aha. Ni tereteri do bande. Sawa. Tangana. Gatsi wabwahiye karemwa. Baraka ndawe wamboneye. Nta kibazo ndamusanga iwabo. Mwene diregiteri mbese ubuzima amakuru yawe ni neza, ariko warabuze uvuye siko ndi kubona yagiye cyane bro. Hano hepfo kwa bwana kweri mvuye kuzana aka karadiyo ngo kapfumutse nyababyendi kugira nongere nyisane ndebe ko kagarura imidudu yaka no gushyiramo utundu. Aka kanya nduma kazisigaye gukora n'amaradiyo. Mvukunda urikibwa mbaye imbwa aka kanya tabayo se nakumira mw'abantu. Wavuye mu ishuri wanga kwiga, si ibintu bibiri. Sha nange kugira nzubire mu shuri nuko siko diregiteri yajya amvana mu kigo saa yine akajya kungurira urwagwa niho najya nzubira mu ishuri. Noneho muransekeje urangije byatari ngakajya kugira ute kangurira urwagwa nange ngagenda ngasomaho ngagaruka kwiga meze neza. Rega nawe ndago wakwigisha ndamudo mwagiye mura ni umusururu ya akusunde kukugure wananirwa kuza kwiga ngari kujya kukugurira ngo urwagwa atangurira. Ubu siko ndi kwiri kuko wenda nema nange ndi kugenda ngabona kano karadiyo ngavuga ati reka njye kugahengura mu byo nize buriya birimo. Wabyigiye he? Wakora ikintu utize? Wabyigiye ubu wabaye igisambo usigaye urirwa muri karitsiye. Kareka da nda muntu wo mu rugo wabaye igisambo uretse data wagiye kwiba ivide kwa Daforoza oya da baramufashe ariko ino yikanze mudugudu ndago yagiye. Urwagwa iyo ntanze amafaranga ikibazo ntabwo ikibazo ari ubwone urwagwa, ariko ikibazo ni uko ntanga amafaranga zangaruriye nyuma yaho ugasanga bari kongera kunyishyura n'izindi myenda ngo ni izindi n'imyenda kandi nta faranga na rimwe mba mbarira. Ese bizagenda bite? Waranyishyuza buri munsi buri munsi buri munsi kandi ntayatanze. Ndafata umwanzuro muzamwara nkandi. Okay, noneho kajye kuzana radio yanjye nawe yinkorere neza izo kuvuga fresh. Ndagivuga? Wapi? Ndakibazo genda nyaruka nge ibyo ngibyo ndeba. Okay, narubwo tuza guhuza. Ndakibazo wihute udasanga nagiye mu bindi biraka. Ndakibazo ndacyo bitwaye. Sawa sawa. Hello? Urihe? Ahubwo ubu ngubu nari ndi gushakisha ahantu habaye ko kugira ngo nje gufata akantu. Undi ngiye nakanitse hehe uretse amaco yiwe. Bwana kweri wenda guhaga ikigendera karadiyo ngiye kukajya nyene diregiteri radiyo arazana nayo ndayijya ko kandebera. Icyamba se kandi akazana inini, yazana inini singareba. Ubuzima turagenda yugusigere. Uya ndakibaza iyi ngiyi kuva ingezeho nayo yariwe. Ngo ikibuze uvuze ngo iki? Ndakubwiye ngo iyi kuva ingezeho igiye guhita ivuga, ahubwo ugenda nugera iwanyu uhita ugaruka urasanga yakoze. Ahubwo yumbaye bitatu hano ngwereke. Ngwe bitatu by'iki ngenda gusigira radio ngwe n'amafaranga. Ngajyana ikiradiyo cyawe none ibintu byose mbese mbinyama. Oya buzima mba nkubwire buzima. Ni ibiki? Ajya nangahe? Mbereza hano 3000. Bitatu. Ndende niba ari. Bereza hano gira vuba vuba. Ndagura kureba iyi ngiyi ukundu nayihenguye nyababyeyi. Buzima. Umva ndamudunda. Umva se nkubaze. Ndamudunda. Buzima. Nanogeje mu denge. Umva nyine. Akibazo. Umva rero. Ugenda ugera iwanyu uhita ndari. Ahubwo isingi barambangana. Musaha imwe. Isaha imwe ndakibazo. Wowe ndugira ubwoba. Bo ndugira ubwoba. Iyi ngiyi kuva yageze aha yariwe. Ndugira ubwoba. None se ndago yariri gusamira. Genda sha genda. Ayo baramba yose ari ayo nakoreye. Ubundi nge nakanitse. Kangaka karimo bitatu, kingiki cyo nayuzuye. Kuko singibi kwa Dionise bafitera. Nyababyeyi yiyi ngiyi iracyari yose. Ndakibaza. Nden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 de. Afaranga yange yose nayajyanye sha. Hehe n'ubukene. Ariko ubu ngubu y'agacupa yabonetse ibyo ndago ndongera kubisenga. Nzajya ngubita umundu mujyanisha mu bitaro. Ahubwo akambamagara kigubiri. Kigubiri. Ururundu iyi telefone rubagoye isize. Yego shaka igubi. Umva ngubwire. Ariko nawe ndukajya ukanura ibyo byisho, reba imari nayishatse yobonetse ndano kuza wenda ngure ukundu bimeze, kandi ubwo ibyo byisho uraza uri kubinganuraho ngo turagabana. Nawe ndakibazo uzajya urajya gushaka iyo boro, nange nzajya ndashaka abakiriya. Oya ndabirenze noneho kangubwire. Boro yo nabonye irashyushye, zana abakiriya buno vuba vuba. Hariyo nari nabonye nyababyeyi yarahengamye ariko nayihengamuye. Iyi nayo ndi kumva harimo umudundo. Hari na yayindi imeze ngiyo kwa Dionise. Ubundi hari bori ibiri. Sawa ndakibazihu. Uramufite? Ubu mufite ndundinze hano. Namuhaye isaha imwe. Sawa ndaribi. Amafaranga no yabonye. Ndahita njaka ingumi. Nange ngira kajya kugwina ndikazasibangana. Akayira kajya kugwina ndikaza. Uko buzima mura. Ibigize none njari kiradiyo cyawe cyo nafashe. Ariko se ubundi buzi ko ndiko nuko inyisha ubwo radio yanjye yavuze. Ndakirahuri cyawe ndakiradiyo cyawe cyo nigeze ngoraho. Buzima. Ndaruradiyo rwawe nafashe. Radio naguhaye. Buzima uva nkubwire ubundi mpeze amafaranga yanjye 3000 naguhaye umeze na radio yanjye. Natari ibyo nkubwire uva nkubwire nange nkubwire. Ngese urukuza urukumbwi urukunzusa nge hari ibiradiyo byawe nafashe. Umva mbese utangiye kwivugisha ibintu nakwaje wasanga adanje utayikoze. Ngenda ndabindu byawe nabonye. Mbabarire cyane. Wayikoze. Ngora niki nawe se? Nge hari ibintu ngoranaga nawe. Ubwo ushatse kunyihakana. Maze rero wa mugabo we utabona amaraso gamenekeye aha. Ndayibona.